Twaje kwamagana agashinyaguro bagirira uriya mubyeyi Ingabire, kandi no kwerekana ko tumuri inyuma, cyane cyane nk'umutegarugori ndiwe. Yatubereye urugero, atubera intwari. Ntabwo rero tuzareka ngo tumutererane ngo bamushinyagurira. Nibyo twaje kwamagana. Ese ko muri abategarugori, mukaba muri ababyeyi, mu Rwanda hari ababyeyi kandi bafite imyanya ikomeye mu butegetsi, kuki mutagerageza kubaza abo babyeyi bari mu Rwanda, hari abadepite, b'abaminisitiri, ngo barebe uko bakwiga ikibazo cya Ingabire, niba koko mutekereza ko arengana? Nta nubwo ari ugutekereza ko arengana, nous sommes sûrs, turabibona. Ikosa rye ni uko yanze agashinyaguro bakorera Abanyarwanda nk'Umunyarwandakazi, akemera akajya imbere ari umubyeyi, agata abana be, akagira ubutwari. Ariko ikintu gusa twebwe twavuga, abo ababyeyi nabo bari mu butegetsi, nabo ntibubuke ko nawe ari umubyeyi nkabo. Ibyo bakora, nawe ni mama w'abana nkamwe mwa babyeyi mwe. Mwe kwemera ako gashinyaguro, ari ako bakorera Ingabire, ari ako bakorera abo babyeyi bandi b'Abanyarwanda. Abategarugori bari bakwiye kuba aba mbere bo kujya imbere bakabyamagana. Nijye nicyo kintu navuga nk'abategarugori, ni uko intambara turwanya hari nyinshi, ariko njye ku giti cy'umwihariko ijambo navuga ni uko intambara y'ubwoba narayitsinze, kandi n'abantu bose nibahaguruka intambara y'ubwoba tuyitsinde, n'izindi tuzazitsinda. Be kudutera ubwoba, nibahaguruke, nta bwoba dufite, tuzayirwana. Be komeza kutwentimida badutera ubwoba, iyo yo twarayitsinze, be kuzayigwa bakomeza badutera ubwoba, twararangije. None umusigaje gukora iki niba ubwoba mutakibufite? Ubu ngubu ibyo turimo nta ntambara y'amasasu dushoboye, ni iya demokarasi, ni iya revolution mu bitekerezo, revolution yo guhindura imyitwarire. Iyo ntambara tuyirimo kandi tuzayirwana jusqu'au bout.